Yesu ashimwe cyane shuti bene data dushima Imana kwiduhaye nanone uyu mwanya mu kiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana kuri God's Grace TV Rwanda. Aka akanya keza ko gusubizwa, ko gutabazwa, ko guhumurizwa, ko gusubizwamo imbaraga, ko gutsindishirizwa, kuko watsinze yaradutsindishirije. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo wagera ute ku masezerano yawe. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro. Imana y'amasezerano isezeranya kandi igasohoza, ivuga ntihagire uyivuguruza, ikinga ntihagire ukingura, yimura imisozi ikayibikana uburakare. Kuko kwawe yukurambuye ntawe ushobora kuguhina, n'inyanja zarakubonye ziratandukana, n'iriko zarakubonye zikubita hasi, n'ubutayu bwatobotse amasoko, n'izuba n'ukwezi byarahagaraye, n'ibitare byaramenetse n'ibituro birakinguka, kubera ukuboko kwawe kw'imbaraga mwana. Aka kanya rero mwami tuje mu ijambo ryawe nanone turasaba ngizo mbaraga zibane natwe mu ijambo ryawe, kugira ngo uryumva ritanga ubuzima, ritanga igisubizo, rihumanura ubuzima bwe, rinesha uburiganya bw'umwanzi, asubizwe mwami Imana yanjye isumba byose. Kuko waravuze ngo nzibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si ibibi. Rero reka abana bawe babone amahoro guturuka mu ijambo ryawe, kandi imyuka y'ubwoko bwari bwo bwose, uburiganya bwa Satani bwose, imbaraga z'umwijima zose n'amayeri zikoresha yose tuzitegetse gutsindwa mu izina rya Yesu. Kuko haranditse ngo icyo tuzaboha mu isi mu ijuru kizaba kiboshwe. Tuboshyere imikoro y'abadayimoni yose, ahubwo reka ubwiza bw'Imana budutwikire, ndetse abumva ijambo rigira ububasha ku buzima bwabo. Urakoze mwami Imana, turabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Turaganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo wagera ute ku masezerano yawe. Buriya Imana yacu ni Imana y'amasezerano, ariko n'abakorana na Satani nabo bakorana nawe amasezerano. Rero iyo utamenya amasezerano ushobora kutayageraho kuko utayazi. Ni byiza yuko umenya uko wagera ku masezerano. Imana irasezeranya kandi igasohoza. Ijambo ry'Imana ni amasezerano. Muzi ko birivuga igira isezerano rya kera n'irishya, ariko muri iyo nanone harimo andi masezerano menshi cyane. Muzakurikirana abakozi Imana bagiye basenga, bibutsaga Imana ibyo yavuze. Burya ni amasezerano. Dawudi yageze ku rugamba asanga Abisirayeli batinye Goliyati, bafite ubwoba. Umwami Sawuli yaratinye, bakuru ingabo baratinye, ingabo zose zaratinye, baratinye. Ariko ikibazo bari bafite ni kimwe, bari bibagiwe isezerano bafitanye n'Imana. Cyangwa sinzi niba bari barize, kuko bari bakwiye kuryibuka kandi bakaryatura. Ariko Dawudi ahageze yaravuze ngo Umufilisiti utarakebwe usuzugura ingabo z'Imana ni muntu ki? Ndamuca igihanga bimenyekane ku Isirayeli ifite Imana. Burya icyo yaravuze ni iki? Yaravuze isezerano Imana yakoranye na Aburahamu ryo gukebwa. Imana rero ni isezerano irakora, iri inyuma y'ijambo ryayo ngo irisohoze. Ariko Sawuli yari arimo avuga ngo umuntu uri umunyicire zamushingira umukobwa wanjye, yari arimo ashakira igisubizo mu bantu atagishakiye mu isezerano. Rero wagera ute ku masezerano? Mbere y'uko ugera ku masezerano, intambwe ya mbere urabanza ugakizwa. Kuko agakiza kwinjiramo ni isezerano. Bibiliya ivuga ngo nizeze umutima akatuza akanwa ke agakizwa. Iyo umaze gukizwa rero ubwo butangira urugendo rusubira muri Edeni, rusubira mu mandiri ujya mu masezerano, kugira ngo Imana iguhe umugisha mu byo ushaka kugeraho byose. Nta na kimwe Imana idafite, kuko Bibiliya ijambo ry'Imana yavuga ngo muri we niho byose byahishwe, muri Yesu niho byose biri. Nk'uko Adamu ari muri Edeni yari afite byose atarakora cyangwa kurwemo, no muri Yesu harimo ubutunzi bwose bw'ubuzima bwa none n'ubugingo buhoraho. Iyo umaze kwatura ko Yesu ari umwami, iyo niyo ntambwe ya mbere yo kujya mu masezerano. Ariko intambwe ya kabiri nanone, iyo umaze kwatura ko Yesu ari umwami, intambwe ya kabiri ni ukwizera ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kuko gukizwa bigereranywa no kuzuka, ariko hagakurikiraho kubohoka. Gukizwa bigereranywa no kuzuka, ariko hagakurikiraho kubohoka. Reka tubanze dusome wumve. Hari inkuru Yesu yavuze ku mwana w'ikirara muri Luka ibice 15, ariko turahera ku murongo waho wa 22. Ariko se abwira abagaragu be ati mwihute muzane vuba umwenda uruti yindi mumwambike n'impeta ku ntoki n'inkweto mu birenge,
muzane ikimasa kibyibushye mu kibage tukirye twishime, kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Nuko batangira kwishima. Iyi nkuru Yesu yari arimo avuga, uyu mwana w'ikirara na se ndetse n'undi wasigaranye na se, ubundi ikivuze uriya ise wabariye abana ni Imana. Uriya mwana wasigaranye na se n'abafarisayo bari bafite amategeko ya Mose. Umwagereranywa n'umwana w'ikirara ni abanyamahanga bari bari hanze y'amasezerano, ariko bashobora kumva ijambo ry'Imana bagahitamo guhindukira bakaza, kandi se ateze amaboko yiteguye kuba bababarira. Ariko harimo ijambo rivuga ngo uyu mwana wanjye yari yarapfuye none arazutse. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo gukizwa ni ukuzuka. Yari yarazimiye none arabonetse. Bisobanuye ngo umuntu uri hanze y'agakiza yarazimiye. Ni inyigisho yindi ukwayo. Ariko Adamu yavanywe muri Edeni n'ikinyoma cya Satani. Hanze y'agakiza ni mu kinyoma, ni mu buyobe. Rero intambwe ya mbere ni ukwatura ko Yesu ari umwami. Mu Efeso 2:1 haranditse ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro, umunsi dukizwa twarazutse. Ariko iyo umuntu azutse aba agiye gukomeza urugendo. Benshi rero barazuka bakaguma uruhande rw'igituro bazutsemo. Dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Ndashaka ko twihuta tukahagera. Yohana ubutumwa bwiza ibice 11 duhereye ku murongo waho wa 40. Yesu arababwira ati nimukureho igitare. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi 4. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi 4. Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizere ubone ubwiza bw'Imana. Nuko bakuraho igitare. Yesu ararama aravuga ati data ndagushimye ko unyumvise, ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kugira kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo arangura ijwi rirenga ati Lazaro sohoka. Wari upfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu aramubwira ati nimumuhambure mumureke agende. Yesu arabwira nimuhambure mumureke agende. Twabonye yuko gukizwa ari ukuzuka. Ariko Lazaro amaze kuzuka ngo ava mu gituro yambaye igitambaro mu maso, atareba, amaboko aziritse n'amaguru aziritse, acyambaye imyambaro yo mumva. Yesu ahera karavuga ngo nimubohore mureke agende. Hariho kuzuka ariko hariho no kubohoka. Kubohoka ni urugendo. Iyo umuntu agenda yinjira mu masezerano abarimo abohoka. Rero hari ubwo umuntu azuka ariko agahaga ruhande rw'igituro yazutsemo, hafi y'icyaha yavuyemo, yagumye aho ngaho arongera agasubirayo. Ni byiza yuko umuntu akomeza urugendo kugira ngo adasubira mu gituro yazutsemo, kugira ngo adasubira mu mva yavuyemo. Rero kugera ku masezerano ni urugendo kandi ni urugamba, ariko rurwanirwa mu bitekerezo. Uko umuntu atekereza bimuha kubohoka cyangwa bikamuboha. Icya kabiri rero iyo uvuye kuri icyo ngicyo kugira ngo ugere ku masezerano, icya gatatu nako ni uguhinduka mu myumvire. Guhinduka mu myumvire. Niki gituma abantu batagera ku masezerano yabo? Ni imitekerereze yabo. Bibiliya iravuga ngo uko umuntu atekereza niko ari. Iyo duhinduka mu myumvire nibwo turushaho kumenya iki jambo rivuga, kuko Bibiliya iravuga ngo ubwoko bwanjye bupfuye buzize kutamenya, kutagira ubwenge. Rero kutamenya bituma umuntu atagera ku masezerano. Yesu ashimwe cyane. Ndaje mbaho ubuhamya, ariko reka tubanze dusome ijambo ry'Imana kugira ngo mbone kuba ubuhamya. Ni uguhinduka mu myumvire. Luka dusome mu gitabo cyanditswe na Luka ibice 22 murongo wa 31. Luka 22 noneho duhereye ku murongo wa 31 turebe icyo Bibiliya ivuga. Luka 22 murongo wa 31. Icya gatatu ni uguhinduka hehe? Mu myumvire. Abantu benshi kibabuje kugera ku masezerano yabo nuko batarahinduka mu myumvire yabo. Kandi uko umuntu yumva ibintu biravuga ngo ku munyabwenge zirekana nk'inyabwenge, ku munyembabazi zirekana nk'inyambabazi, kutunganya zirekana nk'itunganye, ariko ku kigoryi zirekana nk'igoramye. Uko umuntu ari niko Imana izamwiyereka. 22:31 reka dusome mu izina rya Yesu. Kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni Simoni
dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka, ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze abandi. Kandi umwami Yesu aravuga ati, Simoni Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka, ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Satani yabasabye ngo abagosore, ariko wowe Simoni nakwingingiye, ni Yesu uri kubivuga, ngo numara guhinduka ukomeze abandi. Bisobanuye ngo abo Satani agosora ni bandi n'abatarahinduka. Wowe nakwingingiye ngo numara guhinduka, ni ukuvuga ngo ni guhinduka ni he? Ni mu mutima, ni mu myumvire. Numara guhinduka Satani ntabwo ari bwakigushoboye, kuko Satani burya abantu batsindira mu mayeri. Yatsinze Eva aciye mu mayeri, amubaza ibibazo nk'uwibarisha, ariko arashaka kuza gusoza amujugunye mu mutego. Yari afite ikibazo cy'abadayimoni banyabindi, ngo iwabo bari mutongereye kera bashaka abo mugirwa, arabyanga, ariko biramukurikirana imyaka myinshi. Arambwira ati, hari umuntu wansengeye, ataranje arambwira ngo abadayimoni bantera bari muri kiriya giti. Iwe mu rugo ngo igiti baragenda barakirimbura, bamaze kukirimbura abadayimoni bamugumamo. None ngo arongera amusenyera, ngo aramuhanurira. Ni umuhanuzi ngo aramuhanurira, ngo rero abadayimoni bagutera bari muri runaka, iriya nzu yivemo ujye muri iriya yindi yo hirya. Urumva ukuntu Satani agosora abantu. Iyo Satani yamaze kukubona utazi Bibiliya, arakugosora gusa, kugarura. Ntabwo ugera ku hari amasezerano yo gukira indwara, hari amasezerano yo kwirukana abadayimoni. Niki gituma abadayimoni baguma mu muntu cyangwa indwara ntizikire? Ni ubutamenya. Hari icyo bataramenya kugira ngo Imana ikore, kuko Imana ikorera mu ijambo ryayo. Ntabwo wajya gutega imodoka ngo uyitegere aho itanyura, cyangwa ujye gutega indege ujye muri gare. N'Imana rero iba mu ijambo ryayo. Mu myumvire hatarahinduka rero ntabwo umenya Imana, kandi iyo utamenya Imana, utamenya ijambo ryayo, ntushobora kugera ku masezerano. Rero inzira ijya mu masezerano ni uguhinduka mu myumvire. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka none dusome mu gitabo cy'Abefeso ibice byaho 4 murongo waho 23. Turebe ibice bibiri ivuga. Abefeso ibice 4 murongo waho 23. Icyo turimo tuvuga ni iki? Nuko kugira ngo umuntu agere ku masezerano bimusaba guhinduka mu myumvire. Reka dusome mugahinduka, duhere kuri 23. Mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu. Ni imirongo myinshi ariko nasoma uwo murongo wonyine. Mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanwa n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu. Bibiliya ibyo ivuga ni ukuri, ariko igituma abantu batabigeraho ni iki? Ni imyumvire yabo. Mwibuka hano mu Mutara kera abantu bari barishwe n'inzara, kandi bafite ubutaka, umuntu afite nka hegitari 150, ariko ikibazo kiri mu myumvire. Akirwa Nyunga Kagari yagiye guhanga muri ahantu kure. Kubera iki? Kubera yuko imyumvire yabaga itarahinduka. Ariko uyu munsi abantu barahinze, baresheje, baragutse. Kubera iki? Kubera yuko imyumvire yahindutse. Kera abantu babaga mu nzu z'ibyatsi, kandi kwibakuramo byari intambara, ariko ubu wamubwira ngo umuntu yisubiremo nabyo byaba intambara. Ikibazo cyari imyumvire. Mu myumvire rero hatuma umuntu atagera ku masezerano. Iyo umuntu ahindutse mu bitekerezo, uhindura imitekerereze, Imana igahindura ubuzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko umuntu yumva ibintu bimubuza kugera ku masezerano ye. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 8 murongo wa 31 Yesu yaravuze ngo, Bibiliya avuga ngo nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri kuzababatura. Ukuri kw'Imana rero ni ijambo ryayo. Yavuze ngo kuzababatura, kuzababohora, kuzabakiza, kuzabahindura, kuzakora ibitangaza, kuzabageza ku migisha yanyu. Uko kuri mwamaze kumenya. Rero guhinduka mu myumvire bituma tugera ku masezerano yacu. Icya gatatu, kugira ngo ugere ku masezerano yawe usabwa kumenya amasezerano. Buri uramutse ufashe inzu yawe ukayigurisha, byanditse mu mazina yawe, uyiguze ntimuhindure izo nyandiko, ariko amafaranga akayaguha. Nubwo amafaranga aba yaguhaye, inzira ikiri yawe kuko ikiri mu mazina yawe. Rero amasezerano iyo utayazi
cyangwa ngo uyahindure aya Satani uyace winjire mu y'Imana, ushobora guhera mu masezerano y'umwanzi bigatuma utagera ku masezerano yawe Imana yaguteguriye. Ni byiza yuko niba ushaka kugera ku masezerano yawe urayamenya, waba urimo unasenga ukayasengeramo. Yuri umusore ntarashaka, nasomye icyanditswe kiri muri Yesaya 54 umurongo wa 13. Yesaya 54 umurongo wa 13 nagisomye nkiri umusore narashaka, numva ndagikunze tangira kucyubakaho, naba ndimo senga nkagisengeramo kandi nari ntarashaka. Reka mvuga ukuntu kivuga, kiravuga ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. None n'abandi musenga ntangira kwatura ko abana banjye bose bazigishwa n'Uwiteka. Uyu munsi kuko bariga nta kibazo bafite pe, nubwo aho korona itaraza bigaga neza kandi ubundi bazakomeza. Ariko iryo ni isezerano ryawe. Ese urimo urasengera abana bawe? None si basengera ushaka ko bigusengera he? Ibyanditswe bivuga ko bazigishwa n'Uwiteka uzaho biri. Uwiteka kuvuga ko azabigisha ntabwo azabanura amafaranga mu kirere ngo akugweho, ahubwo Imana inzira zayo ni nyinshi. Ishobora gushyiraho inzira ituma ubona akazi, ishobora gushyiraho inzira ituma babona abasponsa, ishobora gushyiraho inzira ituma runaka bigisha yabakunze. Imana inzira zayo ni nyinshi, ariko gusa nuko usengera mu isezerano rivuga ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka. Ariko umuntu usanga avuga abana banjye, Mana nyisha abana banjye, Mana abana banjye babuze school fees, Mana abana banjye, ariko ntazi cyanditswe kivuga ko bazigishwa n'Uwiteka aho kiri. Iryo sezerano rero biragoye ngo risore kuko nturizi. Imana ikorera mu masezerano. Uzajye kwivuza kwa muganga, ugenda udafite mituweli cyangwa murebe ko bakuvura. Niba na ngombwa ko bakuvura, uzajya mu private kandi bizaguhenda. Kuko nta masezerano. Uragenda wagera bakavuga ati iri hehe? Ubwishingizi buri hehe? Ni isezerano. Yesu ashimwe cyane. Rero twebwe dufite ubwishingizi ni Yesu Kristo, ni ijambo ry'Imana, ni isezerano. Nanone nasomye Yesaya 54 umurongo wa 17. Haranditse ngo ariko nta ntwaro baciye kukurwanya izagira icyo igutwara, kandi urimi rwose uzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka ahondi, ni ku Uwiteka avuga. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo igutwara. Nta ntwaro. Iri sezerano narihagazemo kuva kera. Yo hagurutse intambara ku buzima bwanjye ziturutse ahantu hatandukanye, nje imbere y'Imana nkavuga Mana, haranditse ngo nta ntwaro waciye kurwanya izagira icyo intwara. Ahasigaye isezerano rikarwana, nanjye nihagarariye nuje abantu bakabona nta n'ikibazo nifitiye, intambara zikaba zikarangira, kuko Imana iravuga ngo ndi inyuma y'ijambo ryanjye. Imana iri mu ijambo ryayo. Yaravuze ngo ibyasezeranije naho byagira nabi nizivuguruza. Bibiliya iravuga ngo isezerano ryayo irigibuka ibihe ibihumbi. Niki gituma musenga mudasengera mu masezerano? Urakiranuka, uri gitangazo urakomeye, Mana wampaye umugabo, Mana wampaye umugore. Ntazi n'ijambo rivuga ko umugore atazabura umugabo aho ryanditse. Mana wampaye akazi. Ntazi n'ibyanditswe bivuga yuko bazabona ubutunzi aho biri. Mana wankijije iyi ndwara. Ntazi n'icyanditswe kivuga gukira indwara aho kiri. Mana wankijije ubugumba. Ntazi icyanditswe kivuga ko ingumba zizabyara aho ziri. Ntabwo rero wakira kuko utaramenya isezerano. Niba ushaka kugera ku masezerano, sengera mu masezerano. Reka ngusomere irindi sezerano muri Yesaya 45. Haleluya. Murongo wa 2 wenda duhere ku wa 2 haranditse ngo nzakujya imbere ahataringaniye maringaniza, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibindizo by'ibyuma, nzabicamo kabiri, nzaguha ubutunzi buri mu mwishima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari jye Uwiteka uguhamagaye mu izina ryawe, ari jyewe Imana ya Isirayeli. Imana yiteguye kukujya imbere ahataringaniye ikaharinganiza, ariko wamaze kumenya iryo sezerano. Waba uri gusenga ahataringaniye ni hehe? Burya akazi kabuze ahataringaniye, hari ahantu haba hataringaniye. Nzacamo kabiri ibihindizo. Burya iyo urimo ukora ibintu byanga, imbere yawe hari igihindizo kirimo kikubuza gukomeza imbere. Ushaka kwiga bikanga ko hari igihindizo, ushaka gushaka bikanga ko hari igihindizo, urubyaro rukanga ko hari igihindizo, ubucuruzi bukanga ko hari igihindizo, urugo rushaka rukivanga kuko hari igihindizo. Ariko Imana ivuga ngo nzacamo kabiri ibihindizo by'ibyuma n'inzugi z'imiringa, nzaguha n'ubutunzi buhishwe, izakujya imbere. Imana yagiye imbere ya Petero, inzugi zikaza zikingura. Marayika araza mu gimbere, bagera ku rugi rukikingura, bagera ku rugi rukikingura. Imana yiteguye kujya imbere rero ahataringaniye ikaharinganiza, ariko wamaze kumenya isezerano. Ntimugasengere hanze y'amasezerano. Haleluya, haleluya. Yesu wacu ashimwe cyane.
niba urimo ushaka kwirukana abadayimoni bakurwanya, menya neza yuko Bibiliya ivuga ngo dore nguhaye ubutware muri Luka 10:19, dore nguhaye ubutware bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi. Ufite ubutware hejuru y'abadayimoni mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ese wari wasoma ibyanditswe bivuga ngo dore ibimenyetso bizagumana n'abizera? Ese uruwizera? Dore ibimenyetso bizagumana n'abizera. Reka dusome Mariko ibice 16. Mariko ibice 16. Duhere ku murongo waho wa 10. Murongo waho wa 17. Haranditse ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indi mishya, bazafata inzoka, kandi naho ikintu cyica nacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Ibimenyetso byo duhagararamo tugasengera abarwayi bagakira, ni ibimenyetso bizagumana natwe kugeza imperuka ibaye. Bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Ese urashaka kwirukana abadayimoni? Yesu yamaze kubiguhera uburenganzira, uzirukana abadayimoni mu izina rye. Hari igihe ntega amatwi abantu basenga, umuntu arimo avuga Mana, Yesu waje ukangiza iyi dayimoni, Yesu waje ukangiza iki kintu, Yesu waje ukangiza, ariko ntabwo azi gukoresha izina rya Yesu. Ni nk'uko umuntu yaguha imbunda hanyuma ukajya umuhamagara ngo azayirase ariko yarayiguhaye. Vuga ngo mu izina rya Yesu dayimoni ndakwirukanye. Wivuga ngo Yesu ngwino unyirukane dayimoni, uri musenga mu buryo butari bwo. Siko Bibiliya ivuga muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Mwibuke Petero hagurutse ikimuga, yaravuze ngo mu izina rya Yesu Nazareti haguruka ugende. Ntabwo yavuze ngo Yesu ngwino mpagurukirize kino kimuga. Oya. Haleluya. Kugera ku masezerano rero no kumenya amasezerano. Ndashaka gusoma irindi sezerano rikubiye nk'ibintu byinshi cyane, hanyuma ngane ku musozo. Riri mu gitabo cyo Kuva ibice 23. Mu Kuva ibice 23. Duhereye ku murongo waho wa 25 mu gitabo cyo Kuva 23, duhereye ku murongo wa 25 tugakomeza. Haranditse ngo kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi izakura indwara hagati muri mwe. Mu gihugu cyawe ntawe uzagumbaha, mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda, ntawe uzagumbaha. Umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse. Urumva amasezerano akubiye ahangaha ukuntu ari menshi. Uzakorera Uwiteka Imana, nayo izaha umugisha umutsima wawe. Iyo urimo ukorera Imana, Imana nyine Imana ikorana n'abayikorera, abayubaha, abayumvira. Kuko Yesu yigeze kuvuga ngo ntabwo yafata ibyo kurya by'abana ngo abihimbwa, yavugaga bari hanze y'amasezerano. Iyo wamaze kwatura ko Yesu ari umwami, ni ka kazi kawe, ni wa murimo wawe, ni bwa butunzi bwawe, ni ya business yawe, ni bya biro byawe ukoreramo, ni wo mutsima wawe. Hahandi ukura ibigutunga ni wo mutsima wawe. Waba uri umuganga, waba uri umwarimu, waba uri umusirikare, waba uri polisi, waba ukora akazi gatandukanye, uwo ni wo mutsima wawe. Ariko Imana yavuga ngo izaha umugisha umutsima wawe. Yaranze kavuga ngo mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda, ntawe uzagumbaha, nta nubwo muzakenyuka. Mu minsi imibare iminsi yawe izaranyura udakenyutse. Niba uvuka mu muryango ukenyuka, ukwiye guhagarara muri isezerano ukavuguruza gukenyuka kandi bikarangira. Niba wakuragamo inda, hagarara muri isezerano uvuge ngo harante ngo ntabwo nzakuramo inda. Niba ari ubugumba, hagarara mu isezerano uvuge ngo Mana wanjye wavuze ko muri twebwe hatazabamo ingumba. Twatuye amasezerano dusezera abantu ari ingumba barabyara, barahari barabyaye, ariko tusenga duhagaze mu isezerano. Abantu benshi rero arasenga ariko agasengera hanze y'isezerano. Ni nko kugama hanze inzu utayigiyemo, ngo si imvura reka kunyagira. Iyo utari mu isezerano uri hanze nyine, ntabwo imvura reka kukunyagira. Iyo ushaka kugama ujya mu nzu, iyo ushaka ko Imana ikora ujya mu masezerano. Haleluya. Ndashaka rero kugana ku musozo nkubwira ngo nanone igiherukayo, iyo umaze kumenya yuko ukwiye gukizwa, iyo umaze kumenya kwizera ijambo ry'Imana, iyo umaze guhinduka mu myumvire, kandi iyo umaze kumenya amasezerano ko Bibiliya yuzuye amasezerano menshi, icyakane ukwiye kuba umusenzi. Kuko umuntu udasenga ni umunyabute, kandi amasezerano bituma adasohora kubera ubute. Reka dusome ku gitabo cya Yoshuwa. Wumva ukuntu Imana yabwiye Yoshuwa. Yoshuwa ibice byaho 18, duhereye ku murongo waho wa 3. Ukuntu Yoshuwa yari arimo avugana n'abantu, yarababwiye ngo Yoshuwa abwira Abisirayeli ati muzageza he kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana yabasokuruza yabahaye? Muzageza he
kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana yabasogokuruza yabahaye. Burya abantu benshi ubute butuma batagera ku masezerano, kuko Imana yacu Bibiliya iravuga ngo uko urugi rugaragurika ku mapata niko umunyabutabagaragurika ku buriri. Bibiliya iravuga ngo umunyabuta umushyirira ku mbehe akananirwa kwitamika. Ubute nabyo ni kimwe mu bintu biza abantu kugera ku masezerano. Ukwiye rero kwiga gusenga ukikuramo ubute. Bibiliya iravuga ngo nuko Yesu arasenga akesha ijoro, none we yibuka aho uvuka. Rero ndashaka gusoza mbabwira ngo amasezerano, haleluya, ku musaraba Yesu yagiye ku musaraba avuga ngo birarangiye. Ni ibiki byari birangiye? Ni misiyo yari imuzanye yarayirangije. Satani yarazi ngo Yesu aravuga ngo birarangiye ndapfuye, ariko sibyo yavugaga. Yavugaga ko ibyamuzanye birangije. Ku musaraba yarabirangije, yaramaze kugutsindishiza, yaramaze kuguha agakiza, yaramaze kuguha ubuzima, yaramaze kwirukana abadayimoni, yaramaze kugukiza indwara, yaramaze kuguha umugisha, yaramaze kuwagurira imbagwe, yaramaze guhindura imitekerereze, yaramaze guhindura amateka. Cyose Yesu yarabirangije ku musaraba. Urasabwa kumenya password ukabibikuza ukagera ku masezerano yawe. Amasezerano araharanirwa kandi arabagarirwa. Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Reka dushime Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo Umwami, ndagushimiye kuri Imana y'amasezerano, isezeranya kandi igasohoza. Wavuze ko abana bacu bazigishwa n'Uwiteka kandi warabikoze. Wavuze ko uzakura indwara hagati muri twe kandi warabikoze. Jewe ubwanjye warankijije. Waravuze ngo twirukana abadayimoni bahunge kandi turabirukana bagahunga. Wavuze ko uzadusukaho umwuka wera kandi koko byarabaye. Amasezerano uri Imana isezeranya kandi igasohoza. Wadusezereje kuduha Yesu, twaramubonye. Isezerano rya kera rivuga Yesu atari yaza, ariko igihe cyarageze araza. Uri Imana isezeranya kandi igasohoza. Ndasengera umuntu wese uruteze amatwi iri jambo, kuko isezerano riravuga ngo imibare y'iminsi yacu irangira tudakenyutse, iminsi yo kubaho kwacu irangira tudakenyutse. Nicyo gituma Dawudi yajyaga avuga ngo sinzapfa nzaraba. Nanjye ndavuga ngo abana b'Imana bagomba kurama. Uwo mwuka wari mu muryango wabo ubateraga gukenyuka, ndawuranduye mu izina rya Yesu Kristo Umwami, mu mbaraga z'umwuka wera. Icyo cyuka cyababuzaga kubyara, icyo cyuka cyababuzaga gushaka, cyangwa ibutware n'ububasha, kuko haranditse ko umugore atazabura umugabo. Nicyo gituma mu izina Yesu mbaturaho gushaka, mbaturaho kubyara, mbaturaho gutera imbere, mbaturaho gucuruza bakunguka. Wavuze ko uzaduha n'ubutunzi buhishwe mu izina Yesu. Kandi izo ntambara zabarwanyaga bagaze mu isezerano rivuga ngo nta ntwaro baciye kutubanya izagira ikidutwara, kandi ururimi ruzaturanya ruzatsindwa. Tsindwa wa mwuka mubi mu izina Yesu, tsindwa n'isezerano mu izina Yesu, tsindwa n'imbaraga z'Imana mu izina Yesu. Rangira wa ntambara biva ku bana b'Imana, wa mwuka ushaka kubasenyera, wa mwuka ushaka kwirukana ku kazi, wa mwuka ushaka kubananiza ubuzima, tsindwa mu izina Yesu. Subira ikuzimu wa mbaraga y'imwijima we. Haranditse n'isezerano ngo icyo tuzaboha mu isi mu ijuru kizaba kiboshwe. Ndakuboshe mu izina rya Yesu. Nzamuha icyubahiro cy'Imana, ndatura umugisha ku bana b'Imana, ndatura ubutsinzi ku bana b'Imana, ndatura guhishurwa ku bana b'Imana, ndatura kwaguka ku bana b'Imana, ndatura igikundo n'igitinyiro, ndatura amahoro ya Kristo, ndabaturaho kuzura umwuka wera. Ndagushimye Mwami Imana yanjye kubikoze kandi ndabyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane mu izina rya Yesu, amen.